kandi Imana yanjye izaba mu bukene bwanyu bwose nk'uko ubutunzi bw'ubwiza bwayo buri muri Kristo Yesu. Icyubahiro cy'Imana iteka ryose niyo Data twese iteka ryose. Ndabaramukije inshuti bakunzi bakwizera Yesu TV. Ni Pastor Michel Zigirinshuti waramutsa nuko usanga tubiziranyeho. Buri gihe mbasezera mvuga ngo naho utaha. Ndashima Yesu wongeye kumpa uyu mwanya ngo twongere dusangire ijambo rye. Ndashima Yesu wabarinze nanjye akandinda. Ndashima Yesu wabakomeje mu ntambara mwagiye mu Rwanda zitandukanye nizo nanjye narwanye. Ariko burya mu by'ukristo tuzirwana na Kristo uturwanirira. Igitangaje nuko ngo azatwambika ikamba ryo kunesha nyamara ari wazirwanye. Ndashimira Imana yadutunze ikatugaburira ikatwambika. Ndashimira Imana yakije abarwayi. Ndashimira Imana yahaye abantu kubaho. Ndashimira Imana yihanganishije abantu mu bikomeye banyuzemo. Imana ishimwe. Ndagira ngo dusenge Imana tuganire ijambo Imana yashyize ku mutima wanjye. Imana yirikiranuka ifite imbaraga nyinshi n'ubushobozi. Imana idukunda ikatwiyereka. Ndagushimiye muri uyu mwanya umpaye ngo ngabure ijambo ryawe. Ndagushimiye kungiriye neza ukampuzana bene Data muri ubu buryo, uburyo washimye, uburyo washatse ko dukoresha muri kino gihe. Imana himbazwe kubera maso umurimo wawe kandi ko uzadushoboza kuwukora nk'uko ushaka. Rero mfasha ngaburi ijambo ryawe uko bikwiriye, ungiriye neza rwose. Ndagushimiye kubyumvise mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Inshuti bene Data, tugiye kuganira ijambo ry'Imana. Uyu munsi turaganira ijambo rivuga ngo umwuka ashobora kukuyobora ibirenze imitekerereze yawe. Umwuka wera ashobora kukuyobora ibirenze imitekerereze yawe, ibirenze logique, ibirenze ibyuzi. Nibwo ubuyobozi bw'umwuka wera. Dusome ibyakozwe intumwa igice cya 16. Turahera ku murongo wa 6 tugere ku murongo wa 15. Bukeye banyura mu gihugu cy'Ifurugiya ni Galatiya, babuzwa n'umwuka wera kuvugira ijambo ry'Imana muri Aziya. Bageze ahabangikanye ni Musiya, bagerageza kujya Bituniya ariko umwuka wa Yesu ntiyabakundira. Nuko banyura Musiya bagera Tirowa. Nijoro Pawulo ararota abona umugabo w'Umunyamakedoniya ahagaze amwinginga ati ambukuze i Makedoniya udutabare. Amaze kurota izo nzozi, uwo mwanya dushaka kujya i Makedoniya kuko tumenye yuko Imana iduhamagariye kubabwira ubutumwa bwiza. Nuko dutsukira Tirowa turaromboreza tugisa Motirake. Bukeye bwaho tugera i Neyapoli, tuvayo tugera i Filipi. Ni umudugudu wa mbere w'umuntu ari Makedoniya wubatswe n'Abaroma bahimukiye. Tumara iminsi muri uwo mudugudu. Ku munsi w'isabato tuva mu mudugudu tujya ku mugezi inyuma y'irembo, dukeka yuko hari ahantu ho gusengera. Turicara tuvugana n'abagore bahateraniye. Umugore witwa Rudiya waguraga imyenda y'imihengeri wo mu mudugudu witwa Tuwatira wubahaga Imana aratwumva. Umwami Yesu amwugurura umutima kugira ngo yite ku byo Pawulo yavugaga. Amaze kubatizwa n'abo mu rugo rwe aratwinginga ati nimuba mubonye ko nizeye Umwami Yesu by'ukuri, nimuzi wanjye mucumbikeyo. Araduhata Imana ishimwe cyane. Nk'uko nababwiye, ndajya tuvuge ku buyobozi bw'umwuka wera bushobora kukuyobora ibirenze ibyo wowe wibwiraga. Uru ni urugendo mu by'ukuri nakwita urwa 3 rwa Pawulo, kuko mu rugendo rwa 2 dusanga ku murongo wa 36 w'igice cya 15 habaye ikibazo. Habaho kudahuza we na Barnaba. Barnaba agashaka ko bajyana na Yohani wahimbwe Mariko. Pawulo ati nanjye simujyana. Hanyuma rero izo mpaka zavuyemo ko batandukana na Barnaba. Barnaba bari ujyana na Jean-Marc Mariko, Yohani wahimbwe Mariko. Pawulo wajyana n'utwa Sila ariwe Silas. Ubwo rero bageze ahitwa i Derube,
ni Rustira bahasanga Timoteyo yari umwana w'umuhungu ise ari umugiriki hanyuma nawe Pawulo aramukeba ndavuga gukeba gusanga circoncision hanyuma amujyana mu murimo naho ngaho batangiye kugendanira ariko ngo bukeye banyura mu gihugu cy'ufurugiya ni Galatiya umwuka wera buza kuhavugira ijambo ry'Imana bakubaza se birashoboka birashoboka ko umwuka wera yatubuza kuvugira ijambo ry'Imana ahantu birashoboka se ko umwuka wera yatubuza gukora igiterane ahantu ese birashoboka ko umwuka wera yabuza kurari gusohoka mu rugendo yari yateguye ese birashoboka ko umwuka wera yabuza abantu gutegura igiterane cyangwa kucyemeza aho cyagomba kubera birashoboka kwemeye kuyoborwa n'umwuka wera yatuyobora ibirenze yatuyobora n'ibidasanzwe izina ry'Imana rishimwe cyane umwuka wera abavugira ababuriza kuvugira ijambo ry'Imana muri Aziya bageze aho bangikanye ni Musiya bagerageza kujya ibituniya ariko umwuka wa Yesu nanone ntiyabakundira nuko banyura i Musiya bagira i Tirowa n'ijuru Pawulo yarota izi nzozi rero Pawulo yarose nizo zigaragaza impamvu umwuka wera yababuzaga zigaragaza impamvu umwuka wera yanze yaranze ifurugiya aranga i Galatiya aranga i Bituniya aranga ahitwa i Musiya aranga bigira ubwo barara ahitwa i Tirowa babuze icyo gukora rwose izo nzozi zaje zikenewe muri iri jambo ziza zije kubaha orientation ikindi cyerekezo Pawulo yarota abona umugabo w'umunyamakedoniya guhagaze i Makedoniya abarembuza amubwira ati Pawulo we ambukuze hano dutabare ibiraho tubwiye ngo izo nzozi Pawulo aziganijeho bagendanye bamenye nta gushidikanya ko umwuka wera burya bwose ashaka ko bajya i Makedoniya Imana ishimwe cyane bibutse ko hari hose umwuka wera yanze ni ku mugabane wa Aziya Makedoniya rero hari ku mugabane w'Uburayi n'ubukari n'umugabane w'Uburayi noneho bamenye ko ariho umwuka wera bahamagariye baratsuka bajya hitwa i Tirowa bararombaza bajya bita i Samotirake barakomeza bajya bageraho bitina ya Poli bavine ya Poli bagera mu mudugudu witwa Filipi ari umudugudu w'Abaroma bahemukiye baramaze iminsi bubatse barakomeza kugera hitu tuwatira Imana ishimwe cyane aho hantu hose bagenze bahagiye bayobowe n'umwuka w'Imana Imana ishimwe bwa buyobozi nababwiye budasanzwe bageze i Filipi angaha muri tuwatira angaha nta rusengero birumvikana ntabona wo gusanga nk'uko tugenda mwaradutumiye mu matora atandukanye ahubwo bagezeyo bibaza ngo tuzava nta no gusengera aho hantu bo bicaye basenga inyuma y'irembo ngo hafi y'umugezi bashaka ko gusengera ijambo ratubwiye ngo niho Pawulo yabumbuye ijambo ry'Imana aganiza abo bari kumwe maze iryo jambo rigera mu mutima wa Rudi utaruhari Rudi akaryumvira mu iduka rye mu mangazini ye aho yacuruzaga imyenda ngo y'imihengeri ibi by'imikenyero n'ibindi abagende bambara ngo ijambo ry'Imana riramwinjira riramufasha uko ririmo kumufasha rigenda rimuhindura maze ngo bagiye kubona abona Rudi araje arahubwiye ngo nimumbatize kandi azana nabo mu rugo rwe uwo munsi baramubatiza bamaze kumubatiza baravuga tumva rero ubwo mwemeye kumbatiza nuko mwabonye ko nahindutse niba mwemeye ko nahindutse rwose ni munyemerere niwanjye hababera icumbi araduhata niko handitse ngo araduhata uko kwe bahase bakabyemera bakagenda bakabayo bibira ntabwo twereka igihe bamazeyo mu rugo rwa Rudiya ariko icyo biri tubwiye nuko iminsi bahamaze kwa kuba bashyitsi kwabo kwanze kubaviramo ko noneho kwa Rudiya haba icyumba cy'amasengesho icyo cyumba cy'amasengesho nicyo cyabyaye itorero nyine rya Filipi mwama dufashe cyane kibyaye itorero rya Filipi hanyuma umwe mu bahakijwe witwa Epafradito niwe Pawulo yashinze umurimo wo kukiyoba no kukitaho aba n'umushumba waryo cyangwa se umukuru w'itorero muri Njijambo dusomye igice cya kane cy'Abafilipi umurongo wa 14 tuwasome mwumve igice cya kane cy'Abafilipi umurongo wa 14 aravuga ngo ariko mwagize neza ubwo mwese mwafatanyije nanjye imibabaro yanjye kandi mw'Abafilipi mwe namwe ubwanyu muzi yuko ubutumwa bwiza bugitangira kubwirizwa ubwo navaga i Makedoniya nta rindi toro ryafatanyije nanjye mu gihe gutanga no guhabwa keretse mwebwe mwenyine ndetse n'Itesalonike mwohereje ibyo kunkenura siri mwirisa ahubwo ni kabiri nyamara burya si impano mba nshaka ahubwo nshaka ko imbuto zongerwa kuri mwe
dore mfite ibinkwiriye byose mfite n'ibisaga ndahaze ubwo maze guhabwa na Epafrodito ibyo nguhereje bimbere nk'umuwa guhumura neza n'igitambo cyemeye gishimwa n'Imana kandi Imana yanjye izaba mu rubukene bwanyu bwose nk'uko ubutunzi bw'ubwiza bwayo buri muri Kristo Yesu icyubahiro cy'Imana iteka ryose niyo data twese iteka ryose amen. Pawulo hano yandikiye Abafilipi abibutse bya cyagiye ubwo ati mwa Abafilipi mwe nongeye kubandikira mbashimira mwagize neza uko mwakomeje gufatanya imibabaro yanjye kandi mwa Abafilipi mwe mbasaba ntimukagire ikintu mwibagirwa mujye muzirikana ko ubutumwa bwiza buyitangira kubwirizwa ubwo navaga i Makedoniya nkazi wanyu mwe mwancumbikishe mwe mwabanye nanjye ndetse mpavuye ngiye i Tesalonike mwakomeje kohereza ibyo kunkendura nuko ko arimo kubandikira bibutsa uburyo yabanye nabo n'uburyo bamufasheje ngiye cyo nshaka cyane ahangaha ni ukubere ku buryo kwiburwa n'umwuka wera byatumye umurimo waguka muri Pawulo Imana nishimwe cyane niyo objective kuyoborwa n'umwuka wera mu buryo budasanzwe ibidasanzwe ndetse ukabona rimo aranga cyangwa aragenda yanyura ibyo bari bateguye umwuka wera afite gahunda y'i Makedoniya kugira ngo Rudiya akizwe namara gukizwa iwe haba icyumba ndetse Pawulo ababonye umuterankunga wo kuzamufasha mu mirimo izakurikiraho kuko nyuma ya Filipi hakurikiyeho Tesalonike nkuko tubibona ahangaha i Tesalonike rero bakomeje kuheza ibyo kumukenura kuko nkuko bivuze ndetse aravuga ati ahubwo se ubusimfite ibinkwire sifite n'ibisaga ndetse ntiyamaze kugera n'intumwa mutumye Epafrodito ntageze hano azanye ibyo mumuhaye ngo anzanire Imana nishimwe cyane rero kwiburwa n'umwuka wera nibyo bituma tumenya aho dukwiriye gukora umurimo Imana ishimwe cyane dusomye ijambo ry'Imana mu byakozwe n'intumwa igice cya munani ibyakozwe n'intumwa igice cya munani umurongo ndasoma wa mbere ho gatoya ariko nsimbuke ngiye ku 26 uwa mbere uvuga ngo uhereye ubwo haduka karengane gakomeye mu itorero ry'i Yerusalemu bose batatanira mu bihugu by'Iyudani Samariya keretse intumwa abantu bubahaga Imana bahamba Stefano baramuburogera cyane ariko Sawuli we akomeza guca igikuba mu itorero no kuryonona cyane akinjira mu mazu yose agafata abagore n'abagore abagabo n'abagore abakabakurubana mu nzu y'imbohe noneho tujye ku murongo wa kane Filipo agi Samariya nuko batatanye bajya hose bamamaza ijambo ry'Imana Filipo aramanuka ajya mu mudugudu w'i Samariya ababwiriza ibya Kristo abaho benshi baraterana bumva ibyo Filipo avuga n'umutima uhuye bamwitayeho bumvise kandi babonye ibimenyetso yakoraga Imana ishimwe noneho umurongo wa 26 rero 26 bukeye marayika w'umwami Imana abwira Filipo ati haguruka ugane kusi ugere mu nzira imanuka iva i Yerusalemu ikagigaza yayirica mu butayu arahaguruka aragenda nuko haza umunyetiyopiya w'inkone umutware w'umunyabyuma w'ibintu byose bya Kandake umugabekazi w'abanyetiyopiya yari yaragiye i Yerusalemu gusenga yasubiragayo yicaye mu igare rye asoma igitabo cy'umuhanuzi Yesaya umwuka abwira Filipo ati sanga ririya gare ujyane naryo Filipo arirukanka yumva asoma igitabo cy'umuhanuzi Yesaya aramubwira ati ibyo usoma ibyo urabyumva undi ati nabibasha nti nabonye unsobanurira yinginga Filipo ngo yurire bicarane ibyo yasomaga mu gitabo byari byanditswe byari ibi ngo yajyanywe nk'intama bajyanweho bajyanwe ibagiro kandi nk'uko umwana w'intama ucicikira imbere y'ikimu rwoya niko atabumbuwe kanwa ke ubwo yacishijwe bugufi yacishwaga bugufi urubanza rwari rumukwiriye barumukuyeho umuryango uzamenyekana ute ko ubugingo bwe bukuye mu isi iyo nkundi baza Filipo ati ndakwinginga mbwira ayo magambo umuhanuzi yavuze kuri ndi yayivuzeho cyangwa yavuze ku wundi Filipo aterura amagambo ahera kuri ibyo byanditswe amubwira ubutumwa bwiza bwa Yesu bakigenda mu nzira bagera ku mazi iyo nkundi namubaza iti dore amazi kimbuza kubatuzwa n'iki Filipo arasubiza ati niba wizeye mu mutima wawe wose birashoboka nayiti nizeye Yesu Kristo ko ari umwana w'Imana itegeka ko bahagarika igare baramanukana bajya mu mazi bombi Filipo n'inkone arayibatiza bavuye mu mazi umwuka w'Imana ajyana Filipo inkone ntiyasubira kumubona
nuko ikomeza kugenda inezerewe ariko Filipo abonekera muri Azoto agenda abwira abantu ubutumwa bwiza mu midugudu yose kugeza aho yagereye I Kayisariya Imana ishimwe cyane aya ni amateka ya Filipo nayo nshaka kubabwiraho ubuyobozi bw'umwuka wera budasanzwe buyobora uburyo budasanzwe Filipo mu karengane kabaye nyine I Yerusalemu kagatatanya intumwa niko Imana yabishatse Imana yararebye na Yesu nyiri umurimo umwana wayo ati aba bantu ko bakomeje guterana bakomeje kwibera hano bakomeje gushinga ishyirahamwe ryo kurya bakomeje kwisangirira ibyabo nta kibazo n'ibyiza ariko se misiyo yanjye yuko umurimo uzaguka ukava hano I Yerusalemu ukagira I Yudaya na Samariya bizagenda gute nuko Imana ibatatanisha akarengane muri iri jambo buriya iyo hataza akarengane ntabwo bari gutatana ntabwo bari kugenda akarengane karaza kabakoramo kamaze kubakoramo rero bamaze kwica Stefano baramushyingura baramuririra ariko uwo mwanya ngo muri iyo minsi abantu baratatana ubwo gutatana kwabayeho rero niko kwagejeje Filipo I Samariya ageze Samariya ahakora amateraniro mwayumvise abantu barayitabira bakomeza kubona imirimo y'Imana ikoresha Filipo ariko none umwuka w'Imana amuyobora uburyo budasanzwe n'iryo jambo nshaka cyane Filipo yicaye gutya ngo yumve umwuka w'umwami Imana aramubwiye ngo haguruka ugane mu nzira y'igikusi aha mureba havuga ngo marayika w'umwami Imana abwira Filipo mu by'ukuri nirwa bayumvise ni irya marayika wenda kanamubona mwirekwa ariko mu by'ukuri n'ubuyobozi bw'umwuka wera manuka dabor haguruka ugane ikusi nugera ikusi umanuke nk'ujya I Gaza mu ntara ya Gaza ibyo numara kubikora nugerayo ibindi ndakubwira kubira ubugende mu by'ukuri ntabwo rwose Filipo yemeye icyo umwuka ashaka kandi birashoboka wowe utumva niko natangiye mbabwira umwuka wera amuyobora kujya ikusi nugerayo umuryo nkugigaza nugerayo ibindura bimenya nyuma jambo tuvuga ngo yarahagurutse aramwumvira yumva umwuka wera aragenda kandi kusi manuka muhanda ujye Gaza akihagera cyahagarara uwo mwanya igare ry'inkoni ivuye I Yerusalemu gusenga ribariraje aya magambo y'inkoni ivuye I Yerusalemu gusenga ni amagambo muzasanga muri Yesaya 56 ubuhanuzi Yesaya yari yarahanuye avuga yuko n'inkone azazemerera ni kwiteka yavugaga muri Yesaya n'inkone azazemerera gusenga kandi ubundi zaraziraga iyi nkone rero ivuye se mu gusenga iri mitaha isubiye iwabo ngo muri Ethiopia yari umutware w'umunyabyuma w'ibintu byose bya Kandake yari mu igare rero avuye gusenga Yerusalemu ubwo aratwaye ari mu igare ariko kandi arimo arasoma n'igitabo cy'umuhanuzi Yesaya ibyo yasomaga byari biratwabyumvise yajya nk'intama bajyana mu ibagiro uko umwe w'intama ucica ikimbira bwo kimura ubwo niko atabumbuye akanwa urubanza rwa yaracirwa mukuweho ubugingo bwe buribagiranye iwabo aravuga ati none wambore ukambwira ibi bintu byavugwaga kuri indi Yesaya ubwo ni umuhanuzi wabyivuzeho cyangwa bivuga ku wundi nuko ngo Filipo ahera kuri ibyo byanditswe amusobanurira ibyanditswe Imana ishimwe cyane amusobanurira ijambo ry'Imana haleluya ahera kuri ibyo byanditswe amusobanurira ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana amusobanurira riramutsinda kuko ni Yesu bavugaga buriya ni Yesu arimo avugwa Imana ishimwe cyane hanyuma ngo amaze gutsindwa n'ijambo ry'Imana baba bageze ku mazi ngo aravuga atari ko ko numva singaya amazi ko tugeze ku mazi ngo n'ikijyambuza kubatizwa ngo Filipo arambwira ati niba wizeye umwami Yesu by'ukuri ngaho ngwino nkubatize bano bajya mu mazi Filipo n'inkone arayibatiza Imana ishimwe cyane amaze kubatizwa rero haleluya ubwo Imana ajyana Filipo inkone ntiyongera kumubona abonekera mwa Azoto kugeza ubwo yageze iwabo I Kayisariya
zina ry'Imana shimwe cyane icyo nshaka kuvuga ni cyahangaha ni uburyo ubuyobozi budasanzwe bwakoresheje Filipo ku Gisamariya hanyuma ubuyobozi bw'umwuka budasanzwe bugatuma njya guhura n'inkone kandi inkone itari yamuraritse iyi nkone yari kwiriye agakiza nta kindi cyari gutuma ikizwa keretse umuntu wumvira umwuka w'Imana agahura nawe iyi nkone yari ivuye gusenga yari ikeneye ikimenyetso cy'uko amasengesho ayo yumviswe noneho nta wundi wabishobora nta wundi wabikora nta wundi Imana yabisohoresha keretse umuntu uyoborwa n'umwuka w'Imana bene data iyo mpamvu mbifuriza kuyoborwa n'umwuka w'Imana tutayobowe n'umwuka w'Imana hari abantu batagira aho bagomba kugera hari abatabona ibyo bagomba kubona hari abatasubizwa ibyifuzo byabo umwuka w'Imana tuyobore mu murimo w'Imana atuyobore uko tuvuga ubutumwa atuyobore uko twavuga ubutumwa atuyobore uko twagira ubuntu Imana ishimwe cyane uyu mwuka w'Imana agomba kuyobora ubugingo bwawe akayobora imirimo yawe akayobora imigambi yawe imishinga yose ugira mwuka w'Imana akayiyobora Imana ibagireza cyane reka rero dusoze dusenga Imana mujye kudusaba Imana kuyoborwa n'umwuka w'Imana adufashe umwuka w'Imana ayobora imigambi yacu n'imishinga yacu nibyo twibwira byose mu murimo w'Imana dusenge Imana mu izina rya Yesu Mana ndagushimiye mu izina rya Kristo Yesu umwami wacu ngushimiye kuba duhaye umwuka wera ngo atuyobore ayobora imigambi ayobora imirimo tubonye yuko umwuka wera yayoboye ba Pawulo mu ivugabutumwa barenga imbago za Aziya bagera ku Burayi mwuka wera we Filipo nibura bituma inkone yakira ubutumwa bwiza natwe tubere umurimo wawe rero ngo dufashe twiteho muri byose mu izina ry'umwami n'umukiza wacu Yesu Kristo amen mwari kumwe na Pastor Michel Zigirinshuti nimero za telefone 0788 47 00 65 niba kuri WhatsApp kubashaka kugisha inama no kubaza ibibazo Imana ibamugisha mu izina rya Yesu Kristo bye Imana ibamugisha